Ushaka ko ngusha mu gaferege, ushaka ko ngurika mu gaferege. Mu gaferege? Eh, ndashaka. Agaferege kameze gute? Ko nza mu gaferege nyine. Kahe gaferege se? Turashize. Kahe None. gaferege? Urabona nyine, cyangwa se nyine ukama isekuru nkasekuramo umuhini. Yemwe Bimeze bite, umusaza? Ni byiza, mayibobo we. Muzehe, twubahane, si mayibobo nini hano ko ndi iwe. Ndi iwe, ntabwo ni mayibobo. Uri mayibobo, uri hano ku bw'ingwate, barakugwate. Wahoze kwishima imibonano mpuzabitsina, barakugwatiye. Twumvikane neza, uri hano amezi 3, bagufashe kwishyura ibintu bijyanye n'iki n'iki byaranze gusa. Utari mayibobo ni he? Ndakubeshyeye? Ntabwo ubeshya, ariko nawe ntabwo ari ubwo buryo wari kubivugamo. Nari kubivuga gute? Mbese uri uvuga neza, ntuzi usebya umuntu, ntabwo byakorohera. Reka nkubwire ngo ihangane muri situation urimo, ntabwo ari njye wayigushyizemo. Ntabwo ari ngombwa rero ngo unyiture ibintu by'umutima mubi. Ibi birenge wambaye se? Byandeze, ubundi uragenzwa n'iki? Things say they wise. Arimo se? Imbere. Eh? Indi uri kuvuga? Mr cyangwa se Miss uguhatse. Ugize nguki? Matse? Eh. Umatse se nyine ko nihatse? Eh? Izina yanjye turihatse. Kubw'ingwate mu nama. Urashize none. Muzehe, ugabanye burage, ntaza kuba nakunyuzamo urushyi nk'izo mvi. Ntabwo wakubita umusaza, bagufungira mu icumi. Byongereho ko nanakumanyura ngiye. Bivemo ingwate byo mu buryo bwo uri muri souffrance y'ubuzima twese ubundi ni nk'igifungo. Iyi ni igifungo ariko kiri private, sibyo? Ahubwo reka nkubwire, mbere niba arimo tujye tutivuganira. Mabuja se? Eh. Arimo. Shyira. Cyajya ubika ibintu by'imikino nk'iyo ngo umuntu aba amaze iminsi yose adahembwa. Noneho. Urashize none. Bimeze neza se? Arahenda se? Ibiki se? Ibiki hako jya ku ntego ushonesha umuntu yumva ibi ushaka icyo? Kugira uko nigenza wese uri kuki uri hano? Ese mayi ujya kugira uko wigenza, umva se, arimo aranahabaye ahubwo kereka icyo udashaka ariko rwose. Ariko ko mfite agatuza ra? Urumva ufite agati? Bagabonye. Uragafite wowe? Ko mbona nkubitaho kazigima shahu, ufite agatuza? Ndakafite ariko urakangiye. Buri segonda urumva ugomeza ugira. C'est ça. Okay. Kora ibibi. Arimo umukurebere. Ukurebere. Uranyishe mwana wa, uranyishe. Aho ugiye ho wibwira ko utari bupfire, nugira Imana ukavayo amahoro. Mbwira mukurebere nyine. Jya mundebe. Mukurebere. Ntabona mbonye umusangiza. Arahenda se? Kose nkawe ibyo murabyivugana, njyewe iby'ibiciro byiwe ndabizi. Ah, ntacyo nari bwenge. Iyo mubiri uzadata ku gasi akimana ikunda abagabo koko n'abasaza nako. Meze gute se muzehe? Wapi kabisa, ni hatari, ibintu biba byakaze. Yakaze gute? Sha, ni danger, imiriro iri kwaka kabisa. Biba byatuze ikamba, ibyo bita gutuba ikamba. Turashize none. Yakoze ikamba se gute, bakobwa bako? Nangahe se? Iyi se? Ubwo reka nigendere. Basi reka hano. Iyi ni icyo ushaka hano, ko nta butike ihari, urashaka iki? Ntabwo se ugira gutya, ushaka ko ngusha mu gaferege, ushaka ko ngurika mu gaferege. Mu gaferege? Ndashaka. Agaferege kameze gute ko se? nza mu gaferege nyine. Kahe gaferege se? Turashize Kahe none. gaferege? Urabona nyine, cyangwa se nyine ukama isekuru nkasekuramo umuhini. Sekuru? Eh, nkasekuramo umuhini. Si hano nta sekuru tugira. Nyine ntabwo se ujya ugira nyine, ntabwo nyine wagira nyine, ntabwo uri indaya? Ntabwo, ntabwo ndi indaya. Manipulate ọmọ mi. Saza b'iki gihe koko, nawe koko pe, nawe urapfuye. Yapfuye kera. Ubusa uracyafite n'utubaraga. Y'agatuza ndagafite. Shaza, igendere pe, ntabwo narongorwa n'umuntu ungana na data. Ni mutoya, mfite imyaka 13. Cumi n'ingahe? 13. Ubusizi imvire bakaguhinduka. Ava ariko ntugasuzugure umugabo, igitsina gabo cyahawe umugisha. Cyane cyane. Ihe nyine turagira turakwishyura péage. Urashize none. Ubuse reka manze mubaze. Eh. Wowe wanyishyura angahe? Basi banza undebe. Amafaranga yose ushaka ndayakwishyura. Wayanyishyura? Ndayakwishyura, I'm ready to pay you. Oh, manipulate ọmọ mi. Aya mwajye ntayangiza. Eh? Ndagiye ngaruke. Aya, genda ntugaruke gusa, kuko wagaruka umuntu nkawe koko ubu urumva washobora iki? Ariko umva, tuza nkubwire umwana mutoya, ariko uranakuze by the way, sibyo? Warangiye unyemereye ukama isekuru ugatikuramo umuhini, urabona akamiliyoni ni agapeya da. Se? Akamiliyoni ni agapeya. Aho ugomba kuvuza akantu keza atari rwose n'ubundi natakaza nawe. Ya. Ishyura. Zana fagitire ya izana. Ese ibyo nabikwiye kubona ko ndi fagitire ko nakubwiye amafaranga? Agabura business iba igomba kugira umusoro ku nyungu. Eh, ntacyo bitwaye, reka nyine. Umusoro ku nyungu, leta iba ikeneye umusoro. Yakira fagitire. Eh? Kira fagitire. Se kuri kureba hirya? Why? Ina ina. Urashize none. Toka satani kwa jina. Ko wikanze bigenze bite? Ko wikanze bigenze bite? We boy. Mzee. Zaciyemo se. Oh, manipulate ọmọ mi. Nyine hari ukuntu wigenje. Ubuse zirakoroka. Wapi? Umva se, nyishyura. Ya, uretse gatoya. Zirakorofye se? Zanira raclette. Aba izo mpera. Muzeze, nawe byakubaho? Eh? Byakubaho? Ibiki? Amahamwe nze. Eh? Amahamwe. No be juju be. Ibiki bisuzugura abantu bakuru? Dore raclette ngiyi dukoresha, kandi urahera muri wese. Eh? Fata raclette hano uhere muri wese. Blood of Jesus. Ubu ngubu rero kamubwira, uzajya ukora toilette, nawe ukore mu byombo n'uteke, tujye tugibe turashyiraho timetable ukuntu tuzajya dukora akazi, sibyo mabuja? Makayira n'amoko. Muzi kugihiga gusa, ntimuzi kukishyura mwambwamo.